Here we go. Reka ngusuhuze rero wowe unkurikiye aho waba uherereye hose. Nkwibutsa ko uyu munsi ari wo munsi nari nagenye uko ngomba gusobanura ibijyanye n'ukuntu ushobora kuzuza urupapuro rw'ubusabe kugira ngo ushobore kuba waba umwe mu bagirirwa amahirwe yo kujya gutangira ubuzima bwabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nkuko nari nabivuze muri video maze gushyira kuri channel yanjye ya Innocent Marty Pro, nari nagerageje gusobanura ibiri kugaragara hano kuri iyi page ureba imbere yawe, harimo iri kaze umuntu ahabwa, harimo ibyo bakubwira ugomba gukurikiza kugira ngo ubashe gukora ubusabe bwawe neza. Aha naho nagerageje gushyiraho video nanone ikwereka uburyo ushobora gufata ifoto yawe, menyesha abantu ko bashobora gukoresha telefone zabo, mwereka uburyo ushobora gufata ifoto, mwereka n'uburyo ushobora kuyikora ikajyana n'ibipimo biri standard bisabwa ni programme iba yateguye uru rupapuro rwawe rw'ubusabe. Hano hasi rero hakaba hariho icyo bavuga bati begin entry, no kuvuga ngo iyo ukanze hano icyatsi uhita ubona urupapuro ugomba kuzuza kugira ngo muri uyu mwaka niba ugiriwe ubuntu uzisange nawe utangiye indi page y'ubuzima bwawe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha h'ubururu harareba abantu bujuje ubu busabe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, akaba uwo ari we wese wasabye ashobora kuza kuri aha h'ubururu check status. Iyo ukanzeho bakuzanira ahantu ushyiramo nimero zawe wahawe nyuma yo kuzuza ubusabe kugira ngo urebe dosiye yawe uko ihagaze. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ushobora kubona yuko watsinze kuri uru rwego, ahasigaye ukawitegura kuba wahamagarwa kujya kubazwa ibibazo muri ambasade, guhamagarwa ujyanye pasiporo yawe bakaguteramo visa nyine ya DV visa, diversity visa, ubwo procedure zigakomeza kugeza igihe uzurira indege ukaba wajya gutangira ubuzima bwawe nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi rero nk'uko twari twabisezeranye nari nababwiye ko ndi buze kubereka uko buzuza runo rupapuro. Mbere y'uko rwuzuza nari navuze ko byaba byiza ufite pasiporo yawe imbere yawe, ikindi ukaba ufite amafoto muri computer cyangwa muri telefone, ushobora kuzuza ukoresheje computer cyangwa kuzuza ukoresheje telefone yawe. Ibi ni ukugira ngo utaza guta umwanya wawe uvuga uti hariya amafoto ari he ndajya kuyasikana kugira ngo ajye mu mashini, harya iki kibazo bambajije gihuye n'ibiri muri pasiporo yanjye. Ibyo byose nibyo ugomba gutegura ukabishyira hasi kuko uru rupapuro rw'ubusabe ubahawe iminota igeze kuri 30 kugira ngo ube warangije kurwuzuza. Reka dutangire rero ntabatendiye, nse n'uwitwa ko nanjye ndi umukandida wifuza gukuzuza urupapuro hanyuma nkaba najya mu cyiciro cya kabiri aricyo kizatuma umuntu abona visa bijyanye n'ibibazo azabazwa hanyuma ukaba wakwerekera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akantu kamwe ngomba kugira ngo nshyireho nanone bitazakonfusing abantu, kugeza aha ngaha iyo wujuje urupapuro mu by'ukuri nta faranga na rimwe uba ugomba gutanga kuko ibi ni ibintu bikorwa na mudasobwa, it's a randomly choice.
nta kubera birimo nta ruswa nta bya bindi umuntu avuga ati urangererayo cyangwa utuye hari yagenda nkomangira hangaho oya ibini kuri mudasobwa ubikora online ibisubizo bya bikaza online nta kindi kintu gikomeye kirimo no gukurikiza gusa instructions amabwiriza uba wahawe nyuma y'iki kiciro rero birumvikana ko nujya guhabwa visa yo irishyurwa ntabwo ari ubuntu nkuko niba ufite passport wayibonye wishyuye nujya gutega indege nayo uzishyura ubwo ibyo nabyo niba ngombwa ukaba ushaka kumenya fees amafaranga ushobora gutanga umaze gutsinda kuri iki kigero amakuru azajya ahagaragara umenyeshwe amafaranga ushobora gutanga yaba ari wowe wenyine cyangwa wowe n'umuryango wawe reka dutangire rero dutakanze hano kuri entre visa icyo tumaze electronic device entry form authentication code aha no kuvuga ngo urandika ibi biri hano hejuru kugira ngo ubashe kwerekana ko utari ikibobo T 8 U K submit ya aha rero ukabugeze kuri rwa rupapuro rwawe ugiye kuzuza nkuko nakubwiye niba ufite passport yawe dore ni minota 30 urengeje iyi minota biba birangiye niyo mpamvu ndagerageza kuvuga gakeye aha ni ugushyiramo amazina yawe last family name aha customize ya nta kindi ngiramo family name ni ushatse wowe nge nanditse amazina yanjye ntabwo hari abantu bakopera nabi uramenye ntuzandika amazina ubona ndi kwandika ufite amazina yawe ya muri passport urebe ibyanditsemo okay family name ni bo hanyuma first name ni Innocent ndagira ngo nkumenyeshe ko mukuzuza urupapuro hari amakuru ngomba gutanga bien sûr ari fake kuko ibingibi reka tuvuge yuko ndamutse nemerewe kujya mu byukuri gutura muri Amerika ntabwo nafata urugendo ngiye n'umuryango wanjye ngo tugiye guturayo nubwo ngo ndamutse nyujuje neza haba umwe mu batoranyijwe kujyayo naba myisha amahirwe y'umuntu wundi wari kugenda mu mwanya nagenda mu mwanya w'umuntu warubikeneye reka mbivuge gutyo bo Innocent hanyuma no middle name nta middle name mfite jyewe ibi nongere ngaruke ujye muri passport yawe kuko niho hari information zizajyana juste nibyo uri murasabwa njyewe ndi umugabo ndabikora nkaho ndi umusiribateri ndi Maria ariko aha ndabikora nk'umusiribateri kugira ngo turebe icyo biza gutanga month igihe wavukiye bo ndashyira mu kwezi kwa hanyuma aha naho rero city where you were born kanshiremo Kinshasa it's an example Kinshasa Kinshasa yego ushatse hano bara propose se wabutaza wagize ubwo ukirika muri aka gakaze kari hano hasi country where you were born nikiye gihugu wavukiyemo of course ndashyiramo Congo niba nagize RDC bebe RDC République démocratique du Congo konaye mbona mo hanora
RDC cyangwa banditsemo Congo, Congo, Congo brother, Congo Kinshasa. Yes, Kinshasa avec double S. Congo Kinshasa. Country of eligibility for the DV program. A country ya eligibility no kwango ni ese icyo gihugu wavukiyemo kiri mu bihugu byemerewe gusaba. Aha nibutse ko usibye igihugu cya Nigeria muri Afrika, ibindi bihugu byose byo muri Afrika byemerewe gusaba. Dukomeze rero, country of eligibility ni Congo, are claiming eligibility based on the country where you are born. Bo aha no kukubaza niba wemerewe gusaba kubera igihugu cyawe kiri mu bihugu byatoranyijwe ko byemerewe gusaba. Ushobora kuba uri muri Nigeria, hangarika mvuga akantu gatoya. Niba uri muri Nigeria kandi Nigeria ikaba itemerewe gusaba, ushobora kuba uri mu Nigeria ariko uri mariye n'umuntu wo muri Congo. No kuvuga ushobora kuba uri umugore ukimariya n'umukongo man, cyangwa ushobora kuba uri umugabo ukimariya n'umukongo woman. Icyo gihe uclaiminga eligibility binyuze mu mugore wawe kukubona, nawe byitwa ko uri umukongoman. Voilà, yeah. Aha rero no gushyira hano kuri yes ko biba birimo par defaut yuko ari byo nyine wemere gusaba. If not, you must enter the country from which you are claiming eligibility. Niba atari ko bimeze ubwo ushyiramo icyo gihugu cyaba cyaremerewe kujya ku rutonde rw'ibihugu bisaba. But passport, you must submit a new entry for the diversity visa program. You must currently possess a valid an expired passport from your country of nationality unless except see below. Please answer A or B. Bo kubijyanye na passport, aha ugomba kuba ufite passport itararangira. Iminota iraza kunshirana, ntabwo mbizi niba giye no kureba no kugihe, ariko sababi top ugomba kugira passport iri valid. Ahangaha nanone reka ngaruke kuko natanze amakuru muri mu biganiro byashize, mvuga yuko niba udafite passport kandi bidahenze, shaka passport bita passport temporaire, zimwe bita pass laissez passer. Igura makeya, iboneka mu gihe gitoya, mu gihe ugitegereje kureba ko gahunda zawe zizacamo, uba ufite nimero uri bushyire kuri iyi formulaire yawe. Rero nge ndaza guhura n'ikibazo, mfite passport reka nze nyizane. This is not my passport. This is not my passport. Passport yanjye hano iri papa. Biraza kuba ikibazo ko nyigeraho, birantwara igihe. Ariko ugomba kuba ufite passport iri valide. Iri valide no kuvuga ngo itararengeje igihe. Uravuga uti ese nimbyuzuye uyu munsi ejo passport yawe igashira, nta kibazo. Itariki wabikoreho niyo tureba ko passport yawe yari valide. Ubwo nawe nibaguhamagara watsinze kuri iki cyiciro ngo zana passport tugushyiremo visa, uzajyana passport ebyiri, imwe ya mbere wasabiyeho n'indi nshyashya wabonye noneho igifite igihe. Icyo kirumvikanye kwa ko passport yanjye ntari nayiteguye, iri ahantu ukuntu. Reka iyi ni uyu musore wanjye, reka aha masimbuke. Ubwo ngiye gukomeza nyine gusa nkubwira first name, ubwo nibiri muri passport, middle name niba uyifite, n'ubundi hariya hejuru wabitanga, passport number biri muri passport yawe, passport expiration date biri muri passport yawe, byose ugashyiramo umunsi zarangirira, byose biba bigaragara muri passport yawe. Hanyuma passport exemption, aba ni abantu bafite ibyo bita irenga yobora, ushobora gukoresha travel document kubera ko swat uri impunzi,
ushobora gukobera hariyo bita wave itangwa n'abanyamerika ariko icyo gihe ntabwo kuko ifatirwa muri Amerika urumva biragoye kugira ngo ube waba wifite cyangwa nanone hari abantu bita aba stateless abantu batagira igihugu reka turebe Palestine anyway ushobora kujya kuri Google ukandika stateless ukabasha gusobanukirwa exactly icyo bavuze nwa umuntu udafite igihugu mu byukuri hari utanga nkuru yakakubwira ati wenda tuvuge ndi umukongomani ariko ndi muri Mediterane nerekeza hangaho umugore wanjye aratwite abyariye hagati mu nyanja muri zone itagize igihugu ifasheho ngo ni international area icyo gihe uwo mwana afata iye nationality stateless okay ibyo ntitubitinde uko biradutesha umwanya w'ubusangira ngo wo uri hano ntabwo bikureba entrant photography aha rero muri video ishize natanze uburyo ushobora kwifotora na kamera yawe ugakuraho background iriho ugashyiraho background y'umweru ubundi nkwereka uburyo ushobora nanone gukora ifoto yakoresheje e-green card photocom kugira ngo ukore ifoto yawe ize yuje ibipimo bisabwa ntabwo mpagara uko yimaze kugira ifite rero ifoto yawe uyihamagara hano iyo nayo nakoze ni cyangwa ni ndumva ari ingireka bari nshyiraho ariko cyo bivuze kuko deja nta passport ufite nuko kwereka gusa iyo ugize hano upload ihita izaho ifoto so I have to cancel this one nyuma yo gushyiraho ifoto rero mailing address ufite agasanduku k'iposta niba ntakufite ibintu biguteshe umutwe kuko nta na rimwe uzabona umuntu uzanye ibaruwa ngo aje kwishyira muri ako gasanduku ikubwira ibijyanye n'iyi gahunda turi nakubwiye ko ibi ngibi ni online online rero ni muri internet nta handi hantu bikorerwa abo address line 1 urumba ni bahano ushatse wanashyiraho ibyo wifuza ako gasanduku k'iposta fake one ya gusa ngo wuzuze ntuza kaze kuko nta hantu bishobora kugera ushakwesha ukavuga uti ninkira wenda iyaka utuye muri Canada muri Amerika uri mwene wacu wa ku madresse akaba ariyo nshyiraho okay ariko ntiyumve ko aribyo biguhesha amahirwe yo kugira ngo ujye gutura muri Amerika binyuze muri gahunda so as I told you you can put it or not or fake one doesn't matter reka ibi nanabisimbuke postal code zip ahangaha ni biterwa n'igihugu uherereyemo icyo nibuka nuko 257 Burundi 250 Rwanda 254 Kenya 255 ni Tanzania 256 Uganda something like that ni iriya ziriya nimero international zibanza iyo ugiye kubwira umuntu uri mu kindi gihugu ngo aguhamagare ntabwo ashyiramo nimero nk'uko umuntu muturanye mu gihugu ashyiramo nimero uwo mwanya adashyizeho ziriya nimero za code maze kuvuga zibanzirizwa na plus cyangwa hakajyaho 00 isimbura akamenyetso ko guteranya reka dukomeze rero country aha ni ukuvuga ngo kuri iki cyiciro turi kuvuga ibijyanye n'ahantu mu by'ukuri utuye ugomba gushyira igihugu ntabwo ari igihugu wavukiyemo ni igihugu utuyemo kuko ibicyo bigufashaho ni ukuvuga ngo bashobora kuguhamagara bakakubwira bati ukeneye kuzana pasiporo yawe tukaguteramo visa tukagukoresha interview ntabwo uzafata indege niba ukorera i Paris ngo utahe Kinshasa bari kujya kubikora vuga aho uri kugira ngo gahunda zawe nizicamo uzajye kuri ambasade y'icyo gihugu urimo bitakugoye ukore ibindi bikurikiraho wala ndumva ibyo byumvikana mo ikintu cya gikomeye rero hano nanone utagomba gusimbuka ni email address email address ni ikintu gikomeye cyane kuko nyuma yo kuzuza iyi fomu mu by'ukuri usabwa yuko ubika number of confirmation no kuvuga ngo
accusé de réception. Iyo urupapuro rwawe rugiye barakubwira bati turarubonye bakaguhe nimero rero yarwo. Iyo nimero yarwo iyo utanze email address no kuvuga ngo ushobora ku ura screenshotinga ufotora ibiri kuri screen yawe hanyuma ukababika muri ya email yawe. Icyo gihe uburi shuwa yuko utaziyayibagirwa igihe cyose uzayikenera isaha yageze ugenda ukareba muri email ukareba information wujuje ukareba na ya nimero yahawe wahawe ivuga ko ubusabe bwawe bwakiriwe. Wibuke neza ko iyo nimero ya nimero uzajya gukoresha kugira ngo ubashe kumenya ko wabaye umwe mu bagiriwe ayo mahirwe ugatoranywa kugira ngo uzajye gutangira ubuzima bwawe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ushyiramo email ibwo baba bisaba kwishyiramo kabiri ibyo birumvikana nta kintu kigoye. Hanyuma rero amashuri wize primary school only urabona ko batanga amahirwe yose ushobora kuba warize primary school hanyuma ukaba nyuma ya waragiye kwikorera iby'imyuga imyaka umwaka umwaka ibiri ariko ntuhagarira aho ngaho ugahita ubona n'akazi umaze gukora nk'imyaka itatu cyangwa ine itanu icyo gihe uba ujuje ibisaba. High school ni ukuvuga ngo secondaire secondaire no degree hari ikintu ahangaha nshaka gusobanura nanone iyo sinzi igihugu umuntu ahereye muzuza ino form ko warize secondaire ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufite certificate certificate yerekana ko warangije byibuze amashuri atandatu ya secondaire ushobora kwiga rero secondaire ukayirangiza ariko ntubone comment dirais-je ntubone hari aho bavuga ngo diplome hari ahandi bavuga certificate nka diploma iyo tuvuze hano turavuga muri cadre yo muri Amerika. Muri Amerika ikintu cyose ukoze baguha diplome ushobora kujya mu marushanwa yo kwiruka bakaguha diplome ushobora kujya muri kuririmba ukiga kuririmba gusa gukora kuri gitari umwana muto bakaguha diplome. So ahangaye for difference hari igihe bavuga diplome umuntu akumva yuko ari ukurangiza icyiciro. Donc high school anga agomba kuba ufite certificate reka bariko mbivuga yerekana yuko ushobora it doesn't matter ushobora kuba warabonye A plus cyangwa ukabona F fail ikerekana gusa ko wageze muri secondaire. Mo hari high school degree ahangaha ni ukuvuga ko wararangije nyine ufite iyo certificate ahangaha ushobora kwiga icyiciro cya kaminuza cya secondaire ariko udafite certificate hari abantu ba dropping out ntarangiza akavuga ati nzakora ibyo bita niba ari candidat libre cyangwa ukigisha kuri internet sinzi uburyo wakwivuga aribwo bwose ya gusa umenye ko ahangaha biba byiza iyo wujuje iki ngiki wararangije amashuri ubundi ni amashuri cumi na primaire na secondaire imyaka 12 uri mu ishuri atavuga ngo nize imyaka ndarangije primaire niga secondaire imyaka itatu ndangije njya kwiga online ndangiza secondaire ibyo ntabwo bibara ubwo ni primary gusa ushyiraho nibwira ko amahirwe kugira ngo wumve ko byoroshye kugera hano kuva kuri primary kugera kuri high school ni benshi bashobora kuba bafite amahirwe yo kuba basaba babyujuje. Mbo uri marié and marriage and my spouse is not a US citizen ibi birumvikana rani ngombwa komisobanura ko ndi marié kandi umuntu washakanye ntabwo ari umunyamerika marie my spouse is a citizen cyangwa wot ki marié n'umunyamerika uri divorce ugomba kubishyiraho utari divorce nabwo ubwo nta bindi nyine ufite certificate yerekana ko uri marié atari kuvuga ngo hari abantu baba barabanye bagatandukana ariko nta rukiko rwigeze rwemeza yuko batandukana ubu ntabwo ari divorce you are still married widower legally separated yeah izi ni
status zijanye n'imibanire yawe niba uri ingaragu cyangwa iki nahangabiga. Number of children washyiramo umubare. Continue. Iyo ukomeje umaje kuzuza uru rupa iyi page ikujyana ku yindi page aho uza gukonfaminga yuko birangiye ugahita ubona finally ya nimero. Sinzi ko biba ngombwa yuko ngomba noneho kongera gukora iki kiganiro nateguye passport yanjye kugira ngo nshyiremo byose hanyuma tuze kugera, ariko nibyo bigomba kuba ariko bimeze. Yego, reka rero ngarukire hano kandi nongere mbashimire mwe mwagize umwanya wanyu mukawigomwa kugira ngo murebe iyi video ibaha amakuru ajyanye no kugira ngo umuntu yicare abe yabasha gusaba kuba yagirirwa amahirwe nawe akajya gutura mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yajya gutangirira indi page y'ubuzima bwe. Reka dusezeranira aha ngaha rero mbabwiye nti mukomeze mugire umunsi mwiza mwe muryamye mugire ijoro ryiza naho uta peace out.